Yes, ndagirango twose cyane tudatinze none tubashe kurebera hamwe izi breaking news mu byukuri n'amakuru mashya kandi yitirwa cyane girango tubashe kwa twagarukaho n'ubundi runavuga ko ariyo nkuri komishwe nda inagaruka cyane ibinyamakuru bigiye bitarukiye muri amasaha none ahangana navuga ko ari amakuru mashya nyuma yuko n'ubundi hakomeje kugenda havugwa amakuru agiye atandukanye arimo kugenda n'ubundi ava mu iperereza arimo kugenda ariko rwa n'urwego rw'igihugu rw'ubukenza cyahari bo n'ubundi nyuma yuko rutaye muri yombi utwa Denis Kazungu wakomeje kugenda n'ubundi agaragaraho ibyaha bitari bisanzwe hano mu gihugu cy'u Rwanda aho nubundi uyu mugabo akomeje kugenda akurikiranwaho icyacyo kwica abantu barenga 11 by'umwihariko abana b'abakobwa ibingibi rero bikomeje kugenda bitera ikibazo gikomeye cyane ndetse akomeje kugenda akorwa iperereza rikomeye cyane ndetse tugiye kuba twarebera hamwe amakuru mashya noneho abashije kuba yatugeraho none ahangaha nubundi ni amakuru avuye mu iperereza ririmo kugenda rikorwa n'urwego rw'igihugu rw'ubugenza cyahari bo nyuma yuko rero uyu mugabo Denis Kazungu kuri ubu ngubu n'ubundi akomeje kugenda acumbikirwa hariya kuri station ya Ribu iherereye hariya mu karere ka Kicukiro ni mu mugi wa Kigali dore ko n'ubundi uyu mugabo n'ubundi ariho yarasanzwe akodesheje inzu yabagamo akaba ari inzu n'ubundi yishyuraga amafaranga agera ku 50,000 bya buri kwezi dore ko n'ubundi rero uyu mugabo nubwo yari yemeje kuba azajya yishyura iyi nzu amafaranga agera ku 50,000 bya buri kwezi ariko atabashije kuba yabishyira mu bikorwa nk'uko yari yabyemereye nyiri kuko bivuga ko rwose igiye kingana n'amezi 9 yose yarayimazemo atigeze yishyura ibingibi rero nibyo byanatumye n'ubundi aya makuru abasha kuba yajya hanze yuko n'ubundi uyu mugabo agira gucya akabasha kuba yakica abana b'abakobwa ubundi akanabashyingura mu nzu ye yarasanzwe n'ubundi akodesheje ibingibi rero kugira bimenyekane n'ubundi byatewe nuko n'ubundi uyu mugabo we yagize gucya atangira kugenda yanga kwishyura nyiri nzu ari nabwo yatangiye kugenda rero amuteza inzego z'umutekano ndetse n'abayobozi bagiye batandukanye kugira ngo babashe kuba bamufasha kumukura muri iyi nzu gusa none ahangaha ndagira ngo turebere hamwe rero amakuru mashya noneho atugezeho none cyane n'amakuru avuye mu iperereza arimo kugenda rikorwa na RIB ndetse ni ibintu navuga ko ngo biteye ubwoba byamaze kuba byasangwa noneho muri iyi nzu ko ari ibintu tugiye kwa twarebera hamwe gatanu kuri gatanu mu buryo burambuye gusa mbere ko turambura iyi nkuru cyangwa seize breaking news yacu ndagusaba ikintu kimwe nawe kigoye usibye kunega amatwi ndetse ugakana no kuri subscribe nabwo bigoye no kureba ngo munsi ya video urabona hano hari akabutu kumwe rwanditseho akajambo subscribe kongwe kugakandeho inshuro mu yonyene gusa urahita ubona utundi tujambo dutatu turutuntu kutuzogera emeze kuko hejuru ubundi gihe cyose tuzadushyiraho inkuru cyangwa se ikiganiro naza ajya ukibona mu bambere ndetse tuzarusheho no kugitubana gatanu kuri gatanu mu makuru ndetse n'ibiganiro byinshi byiza bigiye bitandukanye tukugezaho umunsi ku munsi none ahangaha tudatinze rero ndagira ngo turebere hamwe izi breaking news cyangwa se aya makuru yacu mu buryo burambuye uwitwa Denis Kazungu ni ukomeshwe nda anagarukwa cyane mu binyamakuru bigiye bitandukanye ndetse no kumbuga nkuri yambaga zigiye zitandukanye navuga ko ari umugabo waciye igikuba hano mu gihugu cy'u Rwanda ni nyuma yuko n'ubundi uyu mugabo akomeshwe nda hagaragara ibikorwa bidasanzwe ndetse n'umutima we udasanzwe benshi bakomeshwe nda bavuga ko ari umutima w'inyamaswa gusa ni ibintu n'ubundi urimo kugenda witegereza cyangwa se ukabikuru ukabona atari ibintu bigomba kuba byakorwa n'umuntu ufite ubuzima cyangwa se urimo kugenda atekereza neza ibingibi nibyo bikomeshwe nda bitera ikibazo gikomeye cyane by'umwihariko abaturage bakavuga ko bafite ubwoba bwishi bwo kuba uyu mugabo n'ubundi akomeje kugenda agaragara ndetse abaturage bo bakifuza ko uyu mugabo yahabwa ibihano bikomeye cyane nyuma yuko n'ubundi akomeje kugenda hagaragara rwose ko uyu mugabo yari umugome mu buryo bukomeye cyane ndetse bakavuga ko rwose ibingibi rwose ari ubwa mbere babyumvise mu mateka kugira ngo umuntu agire gucya abashe kuba yakica abana b'abakobwa bagera muri 12 bose ndetse habashe no kuba yanabashyingura mu nzu asanzwe bamwe bakavuga ko ari ibintu n'ubundi by'ubunyamaswa no mpamvu kuri ubu ngubu navuga ko urwego rw'igihugu rw'ubugenza cyahari rwirenze kugira ibintu byinshi rutangaza ndetse ruvuga ko rwose yakiri gukorwa iperereza rikomeye cyane kubera ko n'ubundi akomeje kugenda n'ubundi bigaragara ko uyu mugabo ashobora kuba afite amakosa menshi n'ubundi akomeje kugenda ahisha uru rwego rw'ubugenza cyahari dore ko n'ubundi birimo kugenda bikekwa ko uyu mugabo aya mabiye agiye akora cyangwa se ibi bikorwa bibi navuga ko atari byiza na gato yagiye akora bikomeje kugenda bigaragara ko ashobora kuba hari abandi bantu n'ubundi yagiye afatanya nabo rero nawo mpamvu kuri ubu ngubu ribuyo igikomeje iperereza kugira ngo ibashe kuba yamenya ngo se uyu muntu yagiraga gucya ibi bintu akabyikora yenyine cyangwa se akabasha kuba yabikora ari wenyine ndawundi muntu bafatanyije ese mu mazu yagiye abamo dore ko uyu mugabo n'ubundi mu nzu yasanzwemo ari inzu yari asanzwe akodesha nayo akaba yari yanze kuyishyura ese kuba yayikodesha byo
izindi nzu yabanje gukodesha zo na bintu bibi yagiye zikoreramo nk'uko nubundi yaje kuba yakorera ubu bugome bumeze gucya muri iyi nzu ni ibintu bikomeje kugenda nubundi bikorwaho iperereza ndetse yagakomeza kugenda hashakishwa n'uburyo cyangwa se kugira ngo amenyekane n'uburyo uyu mugabo yabikoragamo kugira ngo abashe kuba yagira gucya yice abo bakorwa dore ko amakuru nubundi amaze kuba yamenyekana cyangwa se amaze kuba yajyanze nubundi ari uko aba bakobwa cyangwa se abana b'abakobwa uyu mugabo nubundi yagendaga abakura mu tubari tugiye dutandukanye akabacyura mu rugo nyine nk'abagiye kwishimisha ubundi yabageza mu rugo iwe ngo nibwo yagiraga gucya nubundi akabasambanya ndetse akanabambura bimwe mu byo bafite kugeza nubwo nubundi yabamburaga cyangwa se yabasabaga na password za mobile money zabo kugira ngo n'amafaranga babitse kuri telefone abashe kuba yabikuza yamara rero kubakorera ibingibi byose ngakabasha no kuba yabwira gucya akabica akabambura ubuzima ubundi akabashyingura mu mwobo yari yaracukuye mu gikoni cy'inzu yari asanzwe abamo ayikodesha amafaranga agera ku 50,000 by'amanyarwanda ibingibi rero 50,000 navuga ko byaje kuba byamukoraho mu buryo bukomeye cyane bitewe nuko nubundi 50,000 atashoboye kuba yarabyishyura buri kwezi dore ko bivuga ko nubundi amezi 9 yose yari yihiritse atishyura iyi nzu ku buryo nyir'inzu ari we wateje ikibazo gikomeye cyane cyo kuba nubundi yakomeza kugenda amusaba kuba yamwishyura cyangwa se niba atamwishyuye akamuvira mu nzu ni nabwo Kazungu nawe yakomeje kugenda avuga ko rwose adashobora kuba yava muri iyo nzu ari nabwo rero byaje kurangira uyu mugabo cyangwa se uyu musaza nyiri inzu avuze ko rwose agomba kuba yakitsabaza inzego z'umutekano aho yavuze ko yamureze mu mudugudu ndetse bagashaka uburyo bamwishyurira amezi makeya ndetse nawe ngabashaka andi yo kwishyura ariko bikaza kurangira nayo arangi yatarishyura nibwo rero yaje kwitabaza urwego rw'igihugu rw'ubugenza cyahari buribu kigerayo yaje kuwasanga amakuru adasanzwe dore ko uyu mugabo nubundi yahise avuga ko rwose muri iyo nzu harimo imirambo y'abantu benshi yagiye yica ngo ariyo mpamvu nubundi kuyiva mu biri kumubera ikibazo gikomeye cyane mugabo nubundi yahise atabwa muri yombi ndetse abasha kuba yacumbikirwa hari kuri sitasiyo ya RIB iherereye mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali aho kuri ubu ngubu nubundi ariho arimo kugenda akurikiranirwa kugira ngo abashe kuba hamenyekana n'andi makuru agiye atandukanye cyangwa se n'andi mabanga agiye atandukanye uyu mugabo yibitseho dore ko bikomeje ndabigaragara ko rwose uyu mugabo afite ubugome budasanzwe nk'uko nubundi abaturage nabo bakomeje kugenda bamwifuriza kuba yahabwa igihano gikomeye cyane kabone nubwo igihano cy'urupfu cyavuye abana mu gihugu cy'u Rwanda ko we agomba kuba yagikorera dore ko nubundi bakomeje ndababona ko uyu nguye adakwiye kuba yabana n'abandi bantu muri gereza ko byateza ikibazo gikomeye cyane nibyo rero RIB nayo ikomeje ikurikirana kugira ngo ibashe ko yamenya amakuru menshi kuri uyu mugabo ndetse igihe cyose hagomba kuba hamenyekana amakuru ndetse n'ibigi bya harimo kugenda ashinjwa bikamuhama ngagomba kuba yahabwa igihano gikomeye cyane so ngayo nguko rero n'amakuru arimo kugenda atugeraho kuri uyu mugabo ne Dennis Kazungu ukomeje kugenda agarukwa cyane twenda tuyabagezaho natwe mu buryo burambuye gatanu kuri gatanu cyo tugusaba wowe nuje nuje kure ahubwo kanda kuri subscribe kugira ngo tujye tubana gatanu kuri gatanu mu makuru ndetse n'ibiganiro byinshi byiza cyane bigiye bitandukanye twitugenda tukugezaho umunsi ku munsi ndetse utiriwe uvunika iki tugusaba n'ubundi ni ukuzajya ubana natwe ndetse ugakanda subscribe ubundi igihe cyose amakuru tuyashyizeho ukazajya uyabona mu ba mbere utiriwe uvunika ndabakunda cyane mureke duhure mu yandi makuru ari buze ko bagezweho mu kanya gatoya cyane.